Ndashaka kugira ngo mwumve neza, ngiye kubabwira iyo bokamana ari cengera uko ryaje n'ibyo ryazanye. Ufite ubwenge ashakishe ngo nakora iki, nakwitwara nte, nabyifata monte. Kugira ngo umuntu wowe uteza amatwi nange urimo kuvuga mbeho, ubeho. Hapfuye abana imiliyoni 599,999,999,999. Maze ubaho, wowe ubaho, nange mbaho. Ngiye impamvu rero twatekerejwe kera kugira ngo tuzabeho. Kubw'ibyo rero wifata micunda na minaga. Azabiryozwa, azabibazwa, kuko kuri gahunda y'Imana bantu munteza amatwi. Icyo nzagukenera uzakirorere kukimpa, ariko kuri kujya hagaragara. Inama yo kugabagabana ibihugu bya Afrika nk'abagabana ibice by'inka yabazwe, ibyo byakorewe mu Budage i Berlin ku murwa mukuru mu kwa 1844 kugeza mu kwezi kwa 2885. Ubwo bicaye barangije, dore ko bavuga ko turi abantu aba indigene, abantu batazi ubwenge, abantu non civilize, batagira civilization, abantu batagira umuco, ngo baje kutwigisha umuco, ngo batugabagabana nk'abagabagabana inyama z'inka babazi. Byakozwe n'abanyaburayi Amerika itarimo, abari babarangaje imbere n'abafaransa, abongereza, abaportugais, abaespanyol, ababirigi. Maze barangije baragenda bati ibihugu ko babyumva, muri uko gukata ibihugu ko byumva, murumva icyo kintu. Bamwe baze bahetse iyobokamana, abandi bazane politiki, ariko mwese intego ari imwe. Mbega ingorane! Amerika yinjiramo icyo nayo irabaherekeza. Baje bafitiye ubwoba Abanyafurika. Umuntu yakwibaza ngo ni izihe mpamvu zatumye bagira ubwoba Abanyafurika? Mu kuza kwabo rero baje bitwaje Bibiliya. Mwakwibaza muti kuki baje bitwaje Bibiliya? Ariho byahise biborohera cyane. Abaprotestani nabo babaje inyuma y'Abagatulika, barahasesekaye baza bihuta. Nabo bari bakeneye nk'iby'abandi bakeneye, kandi bagomba kuza imitwe ari myinshi kugira ngo isohoze gahunda y'inama zabereye mu Budage. Abambere bikubitiro bahaje abantu z'Abongereza, Abangilikani, haza abapresipiteriyeni bavuye muri pays scandinave, iriya bihugu by'amajyaruguru y'Uburayi, haza abaruteriyeni bo mu Budage. Principe, amahame yabo yo kugira ngo ubatizwe wagombaga kubanza kwemera umva iryo yobokamana. Hageze irya kiliziya gatulika ntiryari ryoroshye, haje n'irindi naryo risenye irya kiliziya gatulika naryo riza ryanganisha abantu. Ba nyir'ubwite abo mu bihugu bagakusanya amatungo akoherezwa mu Burayi akajya gukemura ibibazo by'ubukungu bari bafite. Politique de diviser pour régner, divide and rule, gucamo abantu ibice kugira ngo ubone uburyo wabayobora. Mbega iyobokamana! Mu gihe bakoreshaga system direct, itoro ry'Iroma ryo ryakoreshaga direct system cyangwa se system direct, abamisiyoneri nibo bagomba kwibera kuri tere. Sinarengaho ntavuze ubugome bw'indengakamere bwakorewe abantu, bwakozwe n'abahagarare imbere y'abantu ngo barigishe iyobokamana mu nsengero zitandukanye. Aho ntabwo nahacika, ntabwo nagenda ntabivuze, ryaba ari ikosa rikomeye cyane. Mumenye ko abayoboke b'amadini, abanyamadini, abayayobora, abahagarara imbere y'abantu bashyizwe ku munzani. Ubukristo nabwo abantu birata muri iki gihe bwashyizwe ku munzani muri iki kinyejana, bugaragara ko budashyitse. Ntabwo bwashyitse. Nagerageje kuganira n'abantu nkambwira kuki udasenga, ati ceceka, ibyakozwe n'abanyamadini mbireba byarambabaje kugeza ubwo ubungubu ntashobora gusubira mu rusengero. Abanyamadini bafite eshek. Hari ibimenyetso byinshi cyane byagiye binyura muri iki gihugu bikagaragaza ko abantu nta guhinduka namba Imana bakurikiye utamenye ubwoko bwayo. Bibiliya niyivuga ngo banshimisha iminwa imitima yabikamba kure. Iki ni igihe kigeze cyo kugira ngo murobanure ihene mu ntama, muvangure iby'Imana n'ibitari iby'Imana, murobanure imihango y'idini n'itari y'idini. Niba wigisha ngo murakora amavuna, ngo murakora ibiterane, ngo murakora iki, nta bantu batanga ubuhamya bw'uko biyunze n'Imana. Aho ngaho kuri izo mpimbi wirirwaho ceceka, saba bakwigisha, bakwigishe nawe urindindagire nk'abandi. Imisa yasomewe ikabwaye n'isomerwa mu Ruhanga, igasomerwa Inyanza, n'isomerwa Butare, n'isomerwa muri Amerika, niyo yasomewe he amasomo namwe kirazira kurenza. Mugomba gukora kuri systeme, ngiyo systeme direct abaprotestani baje basenya. Ariko bose umugambi ari umwe: amazahabu, diyama, cobalt, nickel, coltan, wolfram, ibyo byose byatundwaga bijyanwa mu Burayi. Aya mabandi yarakoze, hari icyo nyashimira. Aya mabandi yarakoze kutubisigariye umuntu uteza amatwi kwishakira agakiza k'ubugingo bwe, utarebye ku kintu biti dini, utarebye ku kintu biti torero, ujya kuvuka ntiwari uri kumwe naryo. Bayoboke b'amadini mu nteza amatwi, nimuramuka muti
mutishakiye agakiza k'imitima yanyu ni akazi kanyu. Mujye munatangazwa n'uko bibiliya ari imwe, ariko ari amabandi yazanye iyobokamana aherekejwe n'abanyapolitike nabo barakoze kutuzanira bibiliya no kutwigisha gusoma no kwandika. Nta by'Imana bigishije nabo basize nuko, kuko imyitwarire y'abene gihugu nyuma na mbere gato cyane ya za independence, kubu w'idini ni kimwe no kubu w'Imana ni ikindi. Ndagusaba ngo va muri ayo manjwe y'ibihimbano by'abantu wiyegerera uwakuremye, tureke kuba abayoboke b'amadini ahubwo tube abayoboke ba bibiliya. Nidukora dutyo tuzakira. Hari igihe kizagera Umwami Yesu agarutse kutujyana iyo mw'Ijuru. Atiri muze bana banjye. Tubabwire tuti Yesu ashimwe, kandi amahoro y'Imana abare na buri muntu wese ahaherereye. Imana ni nziza kandi ifite ububasha n'ubushobozi bwo gukiza, igahumuriza, ikagira neza abanyantege nke, abihebye, abafite ibibazo, abafite agahinda n'ibindi. Reka mbere yuko dutangira icyigisho cyacu tubanze dusenge. Mana yacu kandi wowe ufite ububasha n'ubushobozi, we Mana ukaba umubyeyi w'abantu batuye ku isi, we Mana ihumuriza kandi fasha igira neza, reka tuguhimbaze kuko tukiriho, izina ryawe ryera rishimwe. Uduhire muri iki kiganiro kandi ube hafi ya buri muntu wese ugira neza n'imitima yihebye, kandi imitima ifite agahinda ihumurizwa nawe. Tukubonereho umugisha mu izina ryiza rya Yesu, amen. Reka amagambo yacu, amagambo tugiye kuganiraho uyu munsi, tuyahere mu gitabo cy'Imigani igice cya 18 umurongo wa 10. Imigani igice cya 18 umurongo wa 10 hari amagambo Imana yandikishije avuga ngo, izina ry'Uwiteka ni umunara ukomeye, umukiranutsi awuhungiramo agakomera. Izina ry'Uwiteka ni umunara ukomeye, umukiranutsi awuhungiramo agakomera. Reka dushime Imana kuyihungiyeho akomera. Dushime Uwiteka afite ububasha, afite ubushobozi, abamuhungiyeho bose abagirira neza kandi akabakomeza. Dukomeze twumve iki ijambo ry'Imana rivuga muri Zaburi 113 umurongo wa 3 n'uwa 4. Haranditswe ngo, uhereye aho izuba rirasira ukageza aho rirengera, izina ry'Uwiteka rikwiriye gushimwa. Uwiteka ari hejuru y'amahanga yose, icyubahiro cye gisumba ijuru. Ngiyi impamvu Uwiteka akwiye kurangamirwa, ngiyi impamvu Uwiteka akwiye gushimwa, ngiyi impamvu Uwiteka akwiye gusingizwa, akicishirizwa bugufi imbere amahanga yose akubarara imbere ye, nuko afite ububasha, nuko afite ubushobozi bwo kugirira neza abamuhungiyeho, abana be, abamutakiye, abafite ibibazo byose. Naho muri Yohana igice cya 20 umurongo wa 31 haranditswe ngo, ariko ibi byandikiwe kugira ngo mwizere yuko Yesu Kristo ari umwana w'Imana, kandi ngo nimwizera muherwe ubugingo mu izina rye. Nta kimana idatanga. Izina ry'Imana rero rirakomeye, rifite ububasha, rifite imbaraga. Abayihungiyeho, abahungiye ku Mana, abitabaje izina ry'Imana bagira amahirwe, bafite amahirwe menshi yo kugirirwa neza. Ni ukuvuga ngo abantu bose bahungiye ku Uwiteka, abantu bose batabaje Imana, abantu bose bisunze Imana, Imana ibagirira neza, ikabafasha, ikabunganira, kandi izina ryayo ni ryo abantu bahawe. Nta rindi ryo gukirizwamo ni ryo, nta rindi rihumuriza ni ryo, nta rindi agakiza kabonerwamo ni ryo. Gutegeka kwa kabiri igice cya 28 umurongo wa 58, Zaburi igice cya 34 umurongo wa 3, Zaburi igice cya 11 umurongo wa 9, Zaburi igice cya 54 umurongo wa 1, no kuva igice cya 20 umurongo wa 7. Aho hose hagenda herekana ko utatse agatakira Imana, agatakira izina ryayo, Imana ima bugufi, ikamugira neza kandi ikamufasha. Mu gihe rero abantu bacitse intege, bihebye, bari mu kababaro,
barimo gahinda kuzamura ibitekerezo bagatabaza iyo mana ndetse bakisunga ishobora byose bakayitakira bayitura umubabaro wabo bakayiringira nayo ubwayo nk'Imana yiteguye kubahumuriza rwose pe igaturisha imitima itentebutse ikamara gahinda abantu ikabasubizamo intege abihebye ikabaha ibyiringiro kandi abari mu kababaro ikabasha kubahoza iyo ni Imana igira neza niyo buri wese ararikirwa kugira ngo yisunge mu gihe nk'iki ngiki Yesu rero yumva cyane abamutakira bari mu majune kuko nawe iyo nzira yanyuzemo Yesu yarahanwe Yesu yararenganye Yesu yahuye n'ibibazo yahuye n'ingorane zikomeye cyane ariko icyo nshima icyo kinezeza igituma mpimbaza iyo mana nuko ibasha kumva kandi ikita kuri buri muntu wese uri mu majune uri mu ngorane kuko nayo iyo nzira yanyuzemo hari ikindi kintu Imana yitaho cyane gikomeye yita ku mfubyi ikita ku bapfakazi ikita ku mpunzi kuko Bibiliya ari ubwayo ibidusobanurira reka rero mbabwire Imana buriya ifite uko iteye ese ni gute yakwanga kumva umuntu uri mu ngorane ni gute yakwanga kumva imfubyi ikanga kumva bapfakazi ikanga kumva impunzi nayo yarahuye n'ibibazo biyikomereye byenda gusa n'ibi ngibi ndetse bisa niba ahubwo buriya rero ikintu dukwiye kumenya ijisho ry'Imana reka mbabwire ijisho ry'Imana rirareba kandi ryita kubahemukira abagowe rikabitaho abantu bazi ko batoneka imfubyi bagatoneka abapfakazi bagashinyagurira impunzi abo ngabo ijisho ry'Imana rirabareba kandi mbabwize ukuri abo baziturwa ibibi bakoreye abakagombye kubitaho bakagombye kwita kuri abo bantu abo bakagombye kwitaho nabo ariko ibibi bakorerwa umuntu bibakorera ijisho ry'Imana riramureba Yesu bwe niwe yavuze muri Yesaya abwira abantu basenga abanyamadini atereka mbabwira idini y'ukuri kandi idini nemera ni idini ifasha imfubyi ikita ku bapfakazi ikarenganura abagowe ndetse si nibyo gusa Yesu yavuze amagambo akomeye arababwira ngo iyo dini niyo yukuri icyo mucyumve iyo dini niyo dini yukuri ni nayo witeka yishimira mujye tukivuga ibi ngibi turi kuri aya magambo akomeye atwereka uburyo dukwiye gusananira abantu bagowe tukabafasha tukabahumuriza abari mu gahinda tukaba bugufi abagirize icyo babura tukaba hafi kugira ngo tubere kubugwa neza tubere ku mutima w'urukundo tubere ku mutima w'impuhwe tubere ku mutima wo kugira neza twirinda kurenganya twirinda ibintu bibi twirinda ibintu bidatunganye sinarengaho ntavuze ubugome bw'indenga kamere bwakorewe abantu bwakozwe n'abahagarare imbere y'abantu ngo barigisha iyobokamana mu nsengero zitandukanye aho ntabwo nahacika ntabwo nagenda ntabivuze ryaba ari ikosa rikomeye cyane ryaba ari ikosa rikomeye reka mbabwire abantu b'Imana bantu mwese muteze amatwi habaye amahano akomeye cyane ntabwo nagenda ntayavuze ubugome bw'indenga kamere bwakozwe n'abantu bahagarara imbere y'abandi babigisha iyobokamana amahano yakozwe tuyemere twemere ko yakozwe ntihagire n'uyafobya cyangwa se ngo yahakana amahano yarakozwe akorerwa ibirima muntu akorerwa abantu b'inzira karengane tubyemere ko ari umunzani wagaragaje abiyitaga abayoboke b'Imana mazu bashyira hariya werekana baribo ni igisebo cyane gikomeye kumva bitwaga abayoboke b'Imana barakoze amahano kugeza ubwo bakora ibyaha noneho bakabikora no mu nsengero bayobora babikorera bizera bayobora mbega kaga mbega ishyano muri Daniyeli igice cya 5:29 hari amagambo avuga ngo mene mene tekeru farisina kambabwire abantu bibaburone ibibi byabo ubugome bwabo kuba Imana yarabagejejeho umuburo bakanga kwihana kuba bari bafite ibyanditswe byera imizingo y'abahanuzi yari muri muri icyo gihugu bayisahuye Yerusalemu bikaba ntacyo byigeze bibamarira bikaba ntacyo byigeze bihindura ku mico yabo
Imana yazanye igipimo. Niko kuvuga amagambo ngo mene mene tekeru farisina, bisobanurwa ngo mbaza igihe, mbaza imyaka, mbaza ibihe mumaze ku ngoma. Uyu munsi nyishyizeho iherezo, ubwami bwanyu buragabwe buhawa Medi n'Abaperesi. Icyo cyari igipimo. N'abantu munyumva mumenye ko abayoboke b'amadini, abanyamadini, abayayobora, abahagarara imbere y'abantu bashyizwe ku munzani. Bashyizwe ku munzani. Ubukristo nabwo abantu birata muri iki gihe bwashyizwe ku munzani muri iki kinyejana bugaragara ko budashyitse. Ntabwo bwashyitse. Abanyamadini bakagombye kuba barakoze urukuta rukomeye rwo kurengera abantu b'Imana, abicwaga, abarenganaga, kugira ngo Imana yererezwe, bamenye neza, banasobanukirwe koko ko abantu bakurikiye Imana. Ariko abantu bibajije ibibazo bikomeye cyane. Nagerageje kuganira n'abantu nkambwira kucyo udasenga, ati ceceka, ibyakozwe n'abanyamadini mbireba byarambabaje kugeza ubwo ubu ngubu ntashobora gusubira mu rusengero. Icyo ni igihamya kigaragaza ngo abanyamadini bafite échec. Kababwire ibiro by'abakirisitu, ibiro by'abakirisitu bingana neza neza n'umuremere bw'amoya y'inkoko wayashyira ku munzani. Ntabwo ibiro abakirisitu bari bafite byashyizwe ku munzani bigaragara ko nta buremere. Bitewe n'iki? Bitewe n'uko bapimwe ku gipimo. Ikigeragezo gikomeye cyane cy'ubwicanyi abakirisitu biroshyemo, ubugome, kudatabara bagenzi babo, kutarenganura abarengana, kudahisha abantu, kudafasha abari bahuye n'ikibazo gikomeye cyane. Icyo ni ikipimo kigaragaza ngo abantu bashyizwe ku munzani bagaragara ko badashyitse. Ijambo ry'Imana birataga basanze ntaryo, kuko bapimwe ku gipimo bagaragara ko nta buremere buhari. Iri jambo rero ry'Imana mw'abantu mwe, iri jambo ry'Imana abantu banga gucengeramo in deep ngo binjiremo, bacengeremo ndani, bageremo, ribahindure, rihindure imico yabo, rihindure imibereho yabo, ngo ubukirisitu koko bugaragare, abantu bakanezezwa no kuzuza insengero, maze abayoboke baba benshi. Kenshi na kenshi abantu tukabyibeshyamo ngo niko kwemerwa n'Imana. Reka mbabwire, nimureke duhindure ingendo, tuyihindure pe, tuyihindure. Tutazazanira igihugu umuvumo kubwo gutunga abantu buzuye ubugome batigeze bahinduka mu mitima yabo. Imana ikeneye abantu biga bakamenya ibyanditswe byera, bikabahindura, bikabahindurira kugenda nk'uko Imana ishaka, kandi iyo mico yo guhinduka ikagaragara n'ahatuzengurutse. Ibyo birashoboka, ibyo nzira irashoboka pe. Guhinduka kw'imbere niko Imana ishaka. Ntabwo Imana ishaka buzura insengero batagira icyo bamaze, akaga kaboneka, ukibaza umukirisitu n'utarigeza umukirisitu bikagushobera. Imana irifuza ko twigira ijambo rikinjira rigacengera mu mibereho yacu, rigahindura, rihereye imbere, kugira ngo ubukirisitu bwacu bujye bugaragara. Nababwiye ngo idini nyakuri ifite ibiyiranga nk'uko muri Yesaya havuga. Idini y'Imana abayoboke bayo bafite uko bahagaze n'uko bateye. Igihe cyose tuzirengagiza icyo kintu, tuzamenye ko ntaho tuzaba duhuriye n'Imana. Imana ishaka abantu b'abanyakuri, ishaka abantu babizera, ishaka abantu bahindutse, ishaka abantu bakomeye mu by'Agakiza. Reka rero mbabwire iby'iryo jambo, muryige, muryiteho, ribahindure. Nababwire mutange ibyo mufite, mubashe kurisobanukirwa. Abatarizi bahamagaza babasha kurisobanukirwa, babigishe, babere kuko guhinduka kubaho, kandi bibe byo no guhinduka kuboneke, maze igihugu gitunge abakandida bazajya mu ijuru. Iki cy'Imana ishaka. Imana irashaka gutunga abantu batuye ku isi ariko ari abakandida bazajya mu ijuru. Byaba bimaze iki ko ariko Bibiliya itubwira gutunga iby'isi byose warangiza ukazabura ubugingo buhoraho, kubera kutigeze wiga ngo uhinduke mu mico yawe, ngo uhinduke mu mibereho yawe. Reka mbabwire, uwahindutse n'ibikorwa bye biragaragara. Hano hanze hari imfubyi, hari abapfakazi, hari abatishoboye, hari abagowe, hari abamerewe nabi. Abo bose bakeneye ubufasha bw'umuntu witwa ngo ni umukirisitu wahindutse.
ntabwo Imana ikeneye abantu bayikurikira, abantu batifuza kugira ngo bahindurwe nayo noneho nabo ngo barangize bahindura abandi. Imana irakeneye ko abantu bahinduka mu mitima, kuko hari ibimenyetso byinshi cyane byagiye binyura muri iki gihugu bikagaragaza ko abantu nta guhindukana mba. Oya, Imana bakurikiye utamenye ubwoko bwayo. Bibiliya nivuga ngo banshimisha iminwa imitima yabikamba kure. Imana irashaka kugira ngo turyige turicengeremo maze riduhindure, nirimara kuduhindura na bagenzi bacu babonereho maze kuhinduka kugaragara. Ngiki cy'Imana ishaka kugira ngo hagwire abayoboke, hagwire abakandida bazajya mu bwami bwo mw'Ijuru. Mu Baheburayo igice cya 4:12 Bibiliya tubwira ngo ni ijambo rizima rifite ubuki bwo guhinguranya imitima y'abantu, rikageza ku nyama, rigacengera rikageza no ku musokoro. Ndetse muri Petero hakavuga ngo tuzaba dukoze neza nituryitondera, tuzaba dukoze neza nituryemera, tuzaba dukoze neza niturifata nk'ahari ijambo ry'Imana kandi tukaryemera rigakora umurimo waryo. Urwa mbere rwa Petero igice cya 1:22 kugeza kuri 25 handitse ngo nimbuto itabora iduhesha kubyarwa ubwa kabiri. Kubyarwa ubwa kabiri mwumva icyo ari cyo, ni uguhindurwa n'Imana. Iduhindura bidatewe n'imirimo myiza yo gukiranuka, ahubwo idukirisha kuhagirwa uko kubyarwa ubwa kabiri guhinduka ko mu mutima, ko mu mutima uko guhinduka kukagaragarira n'imbere, abantu bose bakabibona ko hari umurimo ukomeye cyane Imana yakoze. Muri Yeremiya igice cya 23:29 haranditswe ngo numuriro, ijambo ry'Imana numuriro ukongora inenge za kamere, n'inyundo, mwumve neza, n'inyundo imenagura imitima y'ibitare. Imitima y'abantu yabihindutse akahebwe, imitima y'abantu itahindutse, imitima y'abantu itigeze imenwaho amazi meza ubutumwa bwiza ngo bunyanyagizweho nirangize ihinduke. Bibiliya tubwira ngo n'imiti n'ijambo numuri ukongora, ugakongora inenge zo ku mutima, kandi n'inyundo imenagura imitima yananiranye yabaye akahebwe, imitima yabaye urutare, yabaye nk'ibuye. Ijambo ry'Imana rimenagura maze rikayitunganya, umuntu akaba umuntu w'Imana akabashyitse rwose. Muri Yohana igice cya 6:63 no muri Yohana 17:17 Bibiliya tubwira ngo n'ukuri, ijambo ry'Imana n'ukuri kandi nibwo bugingo. Reka mbabwire bana, muteze amatwi radio ibintu butangaje, mwumve neza, Imana iradushaka ngo duhinduke, irashaka kugira ngo duhinduke, irashaka kugira ngo duhinduke abanyamadini bahinduke, abantu batazagwa muri esheke nk'iyo baguyemo. Aho ubona abakirisitu barangajwe imbere n'abayobozi babo bakora amahano, uyu munsi tukaba dufite igisebo cy'ibyabaye bitewe n'uko abantu batigeze bahinduka mu mitima yabo. Imana irashaka kugira ngo guhinduka kugaragare. Muri Yesaya 55:11 hari amagambo meza avuga ngo nta kizashobora kugamburuza iryo jambo, naho ryatinda ntabwo rihera, umurimo waryo rirawukora rikawutunganya, kuko risohoza icyo ryatumwe mu mutima w'umuntu uwo ari we wese uzaryemerera ko rigira icyo rikora mu bugingo bwe. Ni byiza rero, kandi ni nacyo kintu cy'ingenzi, guhinduka kurakenewe. Shuti zanjye, guhinduka kurakenewe, mubyumve, guhinduka ni ingenzi, guhinduka kurakenewe mu mibereho yacu. Uyu munsi rero ni igihe cyiza, ni igihe cyo gupima ijambo ryacu ryose rinyuze mu kanwa kacu. Ese rirakora umurimo wo guhumuriza abantu? Ryaba ririmo kwihanganisha? Riraremesha se umugani w'Abarundi? Riraturisha imitima, imitima ihangayitse ifite ibibazo, abafite imitima itentebutse? Koko ijambo ririmo kuduturuka mu kanwa rirurutse imitima iremerewe kandi kabiremerejwe n'agahinda, agahinda kuzuye muri iyo mitima? Kambabwire rero, murebe kandi musuzume ijambo ryari ryo ryose rituruka mu kanwa kacu, rigira akamaro muri iyi minsi, rihumurize abafite ingorane rwose. Muri iki gihe abantu bacitse intege, abantu barihebye, bari mu kababaro,
bari mu gahinda kubwo kwibuka nitubafasha kuzamura ibitekerezo bagatabaza Imana iyo ishobora byose bakisunga ishobora byose bakisunga ishobora kwikorera imitwaro yabo bakayiririra dore ko ari Imana yumva gahinda ka buri wese ndababwiza ukuri ko iyo Mana yiteguye guhumuriza yiteguye gufasha kwakira umutwaro buri muntu wari wese ufite ikibazo hagataho rero hagataho ubushize twaganiraga ku nkingi abantu b'Imana bakwiye kubakaho inkingi eshanu uburyo bakwiye kwiga ijambo ry'Imana iri twarimo kuvuga rihumuriza abantu iri twarimo kuvuga Yesu anyuzamo imbaraga yayo kugira ngo aturishe imitima ifite akabazo ifite agahinda itentebutse ihangayitse twavuze ko abantu bagomba kuryiga mu migabane yaryo yose indi nkingi ya kabiri twagaragaje uburyo abantu bagomba kwiga ariko bijyana no gusenga nta wakwiga ngo areke gusenga ngo atekereze ku mutima uzatuza ngo agire amahoro oya kwiga ijambo ry'Imana no gusenga ku bantu b'Imana ni ikintu cy'ingenzi gikenewe kuri buri muntu wari we wese ikindi gukora umurimo w'Imana birakenewe gukora umurimo w'Imana reka duse naho dusesengura iryo jambo ho gatoya iyo bavuze ngo gukora umurimo w'Imana abantu bumve neza iby'iryo jambo umurimo wakagombye gukorwa n'Imana umurimo wakagombye gukorwa n'inteko zo mw'Ijuru ugakorwa n'abantu Imana ikoze ibintu byagira akamaro byagira umusaruro byatera bijya mbere Imana irashangwa abantu bayisunge biga ijambo ry'Imana babifatanye no gusenga kandi bagerageze kubwiriza no kugeza iyo nkuru kubatarayimenya ngiki cy'Imana ishaka hari inkingi ya kane twabonye uburyo abantu bagomba kuzirikana ko hari abantu babarusha iby'Imana kandi bakwiye kujya babunganira bakabafasha kubana n'ubwoko bw'Imana bwakijijwe by'ukuri erega ejo tutazitiranye ibintu nitubona abantu bose ntituzatekereze ko ari ab'Imana oya abantu bose siko ari ab'Imana hari abiyitirira izina ry'Imana nyamara atari abana b'Imana yego reka tubivuge dutya abantu bose n'ab'Imana ariko bose siko ari abana b'Imana n'ab'Imana baremwe n'Imana n'abantu b'Imana yego ariko bose siko ari abana b'Imana bana b'Imana n'ababyawe ubwa kabiri n'abahinduwe n'Uwiteka kubw'ubufasha n'ubushobozi afite bwo guhindura imitima abo rero abakomeje urugendo bakomeje kuzirikana uwo murimo ukomeye cyane bakorewe abo bantu b'Imana izingiro ry'ibyo bizera no guhanga amaso kuri Yesu uwo wenyine kuko ari banze ryo gukiranuka kwacu gukuza amajyambere kugwiza imbaraga abantu banditswe mu gitabo cy'ubugingo barasabwa kugira ngo bajye bisunga abo bantu babane n'abantu b'Imana bakijijwe byukuri kamba bwire kinige kigeze cyo kugira ngo murobanure ihene mu ntama muvangure iby'Imana n'ibitari iby'Imana murobanure imihango y'idini n'itari y'idini kandi kamabwire amahano yabaye muri iki gihugu yatewe n'uko abantu bagiye mu mihango maze barangije bayiheramo bayipfiramo nk'uko abayuda bayipfiriyemo akaga kaje baba b'imbere kugira ngo cyokora cyo abantu baragaragaye ariko igihe cyari kigeze kugira ngo guhinduka kuboneke tumenye abo tugomba kubana nabo abo twafatanya nabo ijambo ry'Imana abo ritwerekezaho babasha kugira icyo batumara babasha gutuma dukuza amajyambere mu by'umwuka indi ngingo ya gatanu twasuzumaga twanavugaga ni ukumvira umwuka w'Imana reka mbabwire mu biganiro bitaha nibwo tuzasesengura neza iby'izi ngingo ariko reka mvuge ku ijambo kwiga ibyanditswe byera iri jambo ryafasha abaturage batuye ku isi iri jambo ryagirira neza abantu bakava mu bugome bakajya mu nzira nziza bakava mu buginga mu bucucu butuma bareba abandi ntibabone ko ari abantu bakabona nk'inyamaswa bakabatemagura bakabagirira nabi iri jambo rifite ububasha n'ubushobozi kandi inzira yo kwihana no kubabarirwa ibyaha twababwiye niyo yonyine ibasha gutuma umuntu areba mugenzi we akamubona ishusho y'Imana reka mbabwize ukuri twari dukwiye guhinduka tugatsindishirizwa n'Imana kugira ngo tube turi abana b'Imana nyakuri abana bemewe n'Imana abantu b'Imana ab'Imana yironkeye abantu Imana ibasha kugira ikiko ikorera nato tukagira icyo twakorera abandi iryo jambo rero twavuze ko rimo imigabane itatu
hari umugabane wa mbere w'ibyo gutsindishirizwa, ariko uyu munsi abari wo mvugaho, uwo munsi abari we mvugaho, gutsindishirizwa n'Imana, kurengerwa n'Imana, kubyarwa ubwa kabiri, kubabarirwa ibyaha byo mu gihe cyashize, icyampa buri muntu wari we wese uwo murimo kamukorerwa. Inzira ibyo byo gutsindishirizwa rero, iby'iyo nzira yo gutsindishirizwa, yo kubabarirwa ibyaha, iyo bavuze ngo harimo ibyo gutsindishirizwa, bibanzirizwa n'icyo. Ibyo gutsindishwa bibanzirizwa n'iyo nzira yo kwihana no kubabarirwa ibyaha. Kambabwire kwiga ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana rigizwe n'imigabane itatu twarabibonye. Umugabane wa mbere, ibyo gutsindishirizwa. Mu byo gutsindishwa wakwibaza ngo dusangamo iki? Dusangamo inzira yo kwihana no kubabarirwa ibyaha. Iyo nicyo ni ikintu cy'ibanze cya mbere dusanga muri iyo nzira. Erega reka mbabwize ukuri. Abantu batihannye ngo babarirwe ibyaha byabo, niba usanga iy'akaga kaje aribo banyamahano ba mbere. Kuko kubabari kwihana no kubabarirwa ibyaha niyo shingano abantu babwiriza, abantu bigisha dufite kugira ngo tugeze kuri bagenzi bacu. Harimo rero inzira yo kwihana no kubabarirwa ibyaha. Ikindi kintu tubona mu byigisho byo gutsindira n'umuntu kubwo kwizera, harimo urugendo rwo kwezwa, guhesha abantu kunesha. Reka mbabwire, ntabwo mw'Ijuru, mwumve neza mutega amatwi, ntabwo mw'Ijuru hazajya abantu banditse mu gitabo cy'ubugingo gusa, nta nubwo hazajya abakiri ababariwe ibyaha byabo cyangwa se abiyunze n'Imana. Ijuru rizagibwamo n'abantu banesha, kuko amasezerano y'abarane arahari. Abanesha bazaragwa byose, bazambikwa ikamba rye, bazambikwa ikamba, ntacyo bazatwarwa n'urupfu rwa kabiri, bazahabwa izina ryiza ritigeze kumenywa n'irindi rya ibintu nk'ibyo ngibyo abanesha bara. Reka mbabwire, hari abantu ubwami bw'Imana bwageze muri bo, ariko bakaba barirengagije iby'iyo nzira, bagatakara, bakandavura, bakaba abanyamwanda mu mitima, imitima yabo ikongera ikangirika. Urugendo rwo kwezwa rero, guhesha abantu kunesha, narwo rwigwa mu byigisho byo kwihana kubabarirwa, mu byigisho byo gutsindishirizwa. Ikindi cya gatatu, imitego yose iri muri urwo rugendo rw'umutima tuyiga, tuyisobanukirwa iyo twiga ibyo gutsindishirizwa. Izi ngingo reka tuzazisuzume imwe ku yindi. Si nicyo gusa, ibisabwa umuntu n'ibireba Imana muri iyo nzira nabyo biragaragazwa. Umuntu amaze kwiyunga n'Imana, umuntu amaze kubarirwa ibyaha byo mu gihe cyashize, umuntu amaze kubyarwa ubwa kabiri, yanditswe mu gitabo cy'ubugingo. Ibimureba ni ibihe, ibireba Imana ni ibihe? Ngiki kintu twigamo muri ibi byigisho byo gutsindirwa n'ubuntu kubwo kwizera. Hari ikindi tubonamo, abatakaye cyangwa se abatakare n'ibibaranga n'uburyo bwo gusohoka bakava muri ibyo bihome by'umwanzi aba yarabashyizemo, bitewe no kutaba amaso no kutagenda nk'uko ubushake bw'Imana buri. Ngibyo ibikubiye mu byigisho byo gutsindisha n'ubuntu kubwo kwizera. Izi ni ingingo zasuzumwa bukira bugacya, tutararangiza buri kagingo buri kagingo. Reka mbabwire mw'abantu, kambabwire mbibiri banga kandi mubimenye, mubisobanukirwe. Bibiliya tubwira ngo ubwami bwo mw'Ijuru buratwaranirwa kandi ntwaranize bugishamo imbaraga. Ni byiza ko niba ari inzira yaharuwe na Yesu igaharuzwa amaraso, abayicamo bagomba gusobanukirwa neza intambwe ku ntambwe, ngo ni hehe hari ikibazo, ni gute cyakemuka, ni gute nakugenda muri iyi nzira, ni ibihe binsabwa, ni ibihe bisabwa abantu, ibisabwa Imana ni ibihe, iby'Imana ikora ni ibihe, iby'abantu basabwa ni ibihe, ku buryo nta bujije na bukeya bugomba kuba mu by'iyi nzira. Iyi nzira yo kwihana no kubabarirwa ibyaha, abantu benshi cyane bagiye bayibazaho ibintu byinshi, ababwiriza butumwa b'ubutumwa bwiza hari inshuro nyinshi bakunze kuvugwaho ngo rimwe na rimwe ngo bigisha batera ubwoba abantu, ngo ubundi bakavuga ngo nta discipline bagira, ngo ntibazi kubone. Ntabwo turi ba padiri dutwaye ukaristiya cyangwa se ngo tuvuge kuri ababitojwe, tugomba kuvuga ukuri tukweriwe tukakuvuga uko kuri. Akenshi gucyaha no kuvuga icyaha mu izina bifatwa nko kutagira ikinyabupfura, ariko ntabwo ariko biri. Mwese mubyumve,
kuko Bibiliya ifite ikibivugaho muri Yuda igice cya mbere umurongo wa 22 na 23, muri Nehemiya igice cya 13 umurongo wa 25 na 31, muri Luka 14 umurongo wa 23, no muri Ezekiyeli 21 umurongo wa 13 kugeza ku murongo wa 15. Imana y'ubwayo iratubwira ko tugomba kuvuga icyaha mu izina ryacyo, tukugira ngo nyiri ubwite yiyumva, nyiri ubwite usobanukiwe n'igikarimo abashe kukivamo. Kambabwira, tugomba gucyaha tukereka abantu uburyo bagomba guhinduka, uburyo bagomba kuba abantu b'Imana, uburyo bagomba kumera nk'uko ubushake bw'Imana buri. Apana kugenda uko amadini abategeka, ahubwo bakagenda nk'uko Imana ishaka. Hari igihe rero abantu bajya bavuga ngo najyaga mbyumva bene ibyo byigisho, ngo ese koko ngo inyoko muntu yose yaboneye amahoro ku musaraba ubwo Yesu yapfaga? Reka tubyemere kandi ntitubyemere. Bibiliya ivuga ngo nta mahoro y'abanyabyaha. Imana ikeneye ko abantu babona amahoro yo mu mutima. Bibiliya ifite ikibivugaho kwitwaza ngo rwose ngo inyoko muntu yaboneye amahoro ku musaraba. Harari mu mutima wawe? Umutima urakwemeza ko ayo mahoro uyafite? Nutagira uruhare rwo kuyashaka, uratekereza ko azaza akakwiteramo? Ntabwo bishoboka. Muri Yeremiya igice cya 8 umurongo wa 11, harero hakatubwira, hakadusobanurira, sigereyade habuze umuti. Niba Bibiliya itubwira ko nta mahoro y'abanyabyaha, gereyade habuze umuti. Abantu nidusanga Imana tuyegere, igira umurimo ikora mu mitima yacu kugira ngo tube abantu b'Imana nyirizina. Yeremiya, Yesaya igice cya 48:21, rwa kabiri rwa Petero igice cya 2 guhera ku murongo wa 4 kugeza ku wa 9, Abaheburayo igice cya 2 guhera ku murongo wa 1 kugeza ku wa 3, Abaroma igice cya 8 guhera ku murongo wa 7 kugeza ku wa 8, Abaroma igice cya 11 guhera ku murongo wa 11 kugeza kuri 21. Aho hose haragenda hagaragaza kandi hakerekana ko nta mpamvu yo kujenjekera abantu, ko nta mahoro y'abanyabyaha, ko n'abayibwira bayibeshyaho, ko abantu bakwiye gusanga Imana ikagira umurimo ibakorera. Hagataho rero hari abantu bajya bagira ikibazo. Ubutaha tuzahera kuri iyi nzira yo kwihana no kubabarirwa ibyaha, tuyisobanure neza, tuvuga bamaze kwiyunga n'Imana ibyo basabwa, turebe hejuru yaho ibibazo bigiye bihari n'uburyo abantu batakagombye kubigira, turebe niba banyira bayazana ari Imana cyangwa se ari umuntu. Ibyo byose bizasobanuke. Ariko kimwe mu byo nababwira, tugiye gukusanya ibitabo ibyabo mu yandi madini yose by'amadini bose, maze niturangiza tubishyiraho twereke abantu inzira yo kwihana no kubabarirwa ibyaha. Niturangiza tubereke iki ijambo ry'Imana rivuga hejuru yaho, tubisome muri ibyo bitabo. Umuntu utazayigenda n'umuntu udahakana ubutumwa azamenye ko arimo gukina anateta kubitazabura kumukoraho. Kambabwire rero, Imana yereka abantu ibyaha, amasomo arahari. Imana ibabarira abantu ibyaha, amasomo arahari. Imana itanga amahoro, amasomo arahari. Imana itanga amasezerano, amasomo arahari. Urugendo rwo kwezwa rurasobanutse. Hari n'abakomeje kudutelefona batubaza ngo ese ngo igika cy'umwijima, ngo igikango ngo cy'ubutayu, ngo ibibazo byo hejuru kwiyunga n'Imana. Nibyo byose turaje tubibavira imizi, tubibereke, murebe ubujije abantu barimo. Imana ni inyamucyo, n'abagendeye muri iyo nzira bagendera mu mucyo. Ugeze mu mwijima, ugeze mu bibazo, ntazigera abeshyera Imana, kuko Imana ubwayo ifite uko iteye, n'abayikurikira bafite uko bahagarara, bafite n'uko bameze, kubw'ibyo ku buryo udashobora kuvuga ngo inzira y'Imana irimo amayobera. Muzatangazwa n'uko tuzababwira iby'iyi nzira y'Imana neza, tukayisobanura, tukayerekana, abantu bakayimenya, kugira ngo igihugu gitunge abantu bazi Imana. Imana yiteguye kutuba bugufi kugira ngo akaga kariko kose ikadukinge, kandi dutunge imitima ihindutse. Erega tube no muri iyi si turi abakandida bazajya mu ijuru. Kubaho kwacu ntabwo ari impanuka. Umugambi w'agakiza kuri twe wateguwe kera. Kubw'ibyo rero, nta n'umwe mu rwego urwo ari rwo rwose utagomba kwita kuri aka gakiza. Umugambi wo kudukiza, umugambi wo kutugirira neza, uyu watangiye kera, Imana yawutangiye kera, niyo mpamvu yadushyizeho ku isi. Kubw'ibyo rero, hari ikintu dukwiye kumenya kandi tugasobanukirwa. Imana yacu, umuremyi wacu,
hari ibyo yateguye kuri twe. Nitwabayeho kubw'impanuka, kubw'ibyo tugomba gusobanukirwa no kumenya ngo niki cyatumye tubaho. Abaroma igice cya 10. Abaroma igice cya 10. Turasoma ku murongo wa 2 n'uwa 3. Mutega amatwi mwumve uko mu Baroma havuga. Haranditswe ngo ndahamya yuko bafite ishyaka ry'Imana ariko ritava mu bwenge. Kuko ubwo bari batazi gukiranuka kw'Imana uko ariko bagerageje kwihangira gukiranuka kwabo bituma basuzugura gukiranuka kw'Imana. Iri somo ko rikomeye. Kuko ubwo batari bazi gukiranuka kw'Imana uko ariko bagerageje kwihangira gukiranuka kwabo bituma basuzugura gukiranuka kw'Imana. Muragira ngo ntibyabakozeho kutamenya inzira nyayo, abantu bagahimba himba ibyo babona bibanyuze cyangwa se bijyanye n'irari ryabo, amadini akabibafashamo. Ndababwiza ukuri, ntabwo inote z'ibikwangari n'umunsi n'uyu zizigera zisimbura inote nzima. Uko niko gukiranuka ari ukwa Yesu. Ibyo abantu babwire ngo ni amajwi nta nicyo bimaze, kuko Abaroma uko hasobanuye ahangaha Abayuda byahakozeho. Reka babwire ikintu kimwe nsobanurira abantu aho twaturutse n'aho twavuye, bagerageze kumva. Nsobanurira abantu aho twavuye n'aho twaturutse. Burya umwana w'umukobwa iyo afite hagati y'imyaka 13 n'igice na 14, umubiri we ukora intanga nako ukora amagi hagati ya 300 na 400. Umubiri w'umwana w'umukobwa iyo amaze kugimbuka, ageze ku gihe cyo kugira umugongo, umubiri ukora amagi hagati ya 300 na 400. Ubwo byumvikane ko buri kwezi hasohoka igi rimwe ryiteguye kugira ngo rihure n'intanga ngabo maze umukobwa abe yasama. Ayo magi ari ku mubare, iyo bigeze ku myaka 45 ubwo ibyo biba birangiye, nta mahirwe yo kuzongera gusama, kuko ayo magi buri kwezi haza rimwe, buri kwezi haza rimwe, buri kwezi haza rimwe, buri kwezi haza rimwe. Ku mugabo rero we ni igihushane. Uko umutima w'umugabo uteye niko hakorwa intanga ngabo umubare utabara. Ndetse mu gihe cy'imibonano mpuzabitsina, iyo ryagi ry'umukobwa ryiteguye mu mugabo, muri ari amasohoro avamo umwana, haza habyigana. Ndashaka ko munyumva neza. Haza habyigana intanga ngabo ziri hagati ya 500,000 na 600,000 zose ziruka zibyigana ziza zihuta cyane, hagafata imwe yonyine. Ubwo ni ukuvuga ngo kugira ngo umuntu wowe uteze amatwi nanjye urimo kuvuga mbeho ubeho, hapfuye abana 599,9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 99,
iyi mpamvu rero kubaho kwacu ntabwo ari impanuka si impanuka ku izina rya buri muntu wari wese ujye wongeraho ngo mvuye kure kanaka mvuye kure nyirakanaka mvuye kure kuko wavuye kure umva rero imana ubasha n'ubuhangange bwayo iyobora intanga x cyangwa se y iza yiruka ibyigana wowe uteza amatwi uvamo wowe uteza amatwi uvamo umva mu befeso abefeso uko havuga igitabo cy'abefeso mwumve uko bibiliya ivuga abefeso igice cya mbere umurongo wa kane ndashaka kugira ngo tugende kuyoboka mana igice cya kabiri ariko mwumva neza icyo dushaka kuvuga narimbabwiye nti ntabwo turi abacu ngo twigenge twavuye kure nitutita ku gakiza k'imitima yacu tuzabiryozwa kandi tuzabazwa ibintu bikomeye cyane mwumva uko bibiliya ivuga nk'uko yadutoranije muri wisi itararemwa kugira ngo tubabera tutariho umugayo imbere yayo kuko yagambiriye kera kubw'urukundo rwayo kuduhindura abana bayo yagambiriye kera yadutoranije muri we kera mwumve neza aho byakomotse twe ntabwo twatekerejwe kera kugira ngo tuzabeho kubw'ibyo rero wifata micunda na minaga azabiryozwa azabibazwa kuko kuri gahunda y'Imana bantu munteza amatwi
ntabwo muri impanuka muri bihanuka ntabwo muri bivejuru mwaje kuri gahunda mwavutse kuri gahunda y'Imana reka tugembere mu cyigisho cyacu ashaka buri wese ashyira ubwenge ku gihe yicare yibaze koko dukurikije ahantu wavuye kuko hapfuye ntanga miliyoni 999,999,999,999 nta mugambi ubona Imana igufiteho ntawo ubu nta mugambi ubona Imana igufiteho tugaruke gato kwiyoboka mana ryacu iyoboka mana nico cyigisho turiho ushize twarebaga ibintu birebire kandi byinshi uyu munsi ntabwo turi bujye kure yabyo turarema ngo iyoboka mana ryinjiye muri iki gihugu cyacu rite ryageze ku bantu rite ryinjira muri Afrika rite Yesu yavuze amagambo akomeye muri Yohana igice cya 8 umurongo wa 30 aravuga ngo namwe muzamenya ukuri kandi ukuri niko kuzaba batura namwe muzamenya ukuri kandi ukuri niko kuzaba batura ukuri reka mbabwire ko guca muziko ntigushye buri wese abimenye ukuri guca muziko kandi ntigushya wa mugani wa mwami ngo kuryamira kuryamira ukuri waryamira ubugi bw'inkota rega umuntu abyumve neza abyumva bishyira mu bwenge bwe nta kigwari kijya kibukwa n'umunsi numwe ahubwe intware nabonye arizo zijya ziyubakira amateka kuba intware ibyo biragenda bigafasha bigatuma umuntu yiyubakira amateka nanababwire ngo icyo uzaba cyo wowe unteze amatwi urimo kugitegura none nta kindi gihe ibyo uzaba byo icyo uzaba cyo uzaba we urimo kubitegura ubu ngubu akakanya none nabonye ubwoba bw'abantu bita abakozi b'Imana birambabaza kandi bintera gahinda aho usanga bavuga ngo nyamuneka ngo have ntukerure igihe ntabwo kiragera ntabwo kiragera aho kwerura reba uburyo kambabwire icyo nzagusaba uzakinyime ariko kuri kujya hagaragara icyo nzagukenera uzakirorere kukimpa ariko kuri kujya hagaragara muri university hari ikintu umwarimu yadukanguriye cyane mu isomo rya entrepreneurship yaratubwira ngo niba mushaka kuzagira icyo mugeraho mugatera imbere mukababo mugomba kubabo ati kuko uko mumeze ntabwo ariko mwahamagariwe kuba mumeze mugomba gutera imbere mukagira amajyambere mukagwiza ibintu mukagwiza byinshi mwarimu yaratubwiye ko umuntu utagira icyo akungura ahubwo agusubiza inyuma cyangwa se akakudindiza ntugatindane nawe ngo nyamuneka uzirinde ujye uvuga uziga ngo ntugatoneke ngo inyamaswa ngo yahaguruka ntabwo mpetse ukaristiya icyo mukimenye kandi imvugo nk'iy'abaseminari ntikamve mu kanwa dore aho rigeze ukuri niko kugomba gushyirwa hagaragara ukuri niko kugomba kwerurwa ukuri niko kugomba kugaragazwa bajya bavuga ngo bavuga ibigoramye umuhoro ukarakara urarakara ariko nta kundi uragoramye kubw'ibyo rero kimwe mu by'abantu bagomba kumenya mwirinde gushyiraho umurongo ngo mutange uburyo abantu bagomba gutambutsa iby'Imana ngo mutiteranya kubera icyikira n'abadayimoni babarimo babateza kwanga kuvuga ukuri ntabwo ari uko twese tumeze nta n'abapfira gushira niba mubona babashyeshyenga batababwiza ukuri batababwira ijambo ry'Imana uko ryubatse ko rigomba kuvugwa twavutse turisanga tuzapfa turisige Yesu igihe cyose azaba ataragaruka ariko naza azatubaza impamvu tutitondeye iryo jambo rye uyu munsi rero izo nama zipfuye batanga bazihorere mureko kuri kujya hagaragara reka nze mbabwire ukuntu iyobokamana ryinjiye rigacengera rikagera muri ibihugu byacu bya Afurika inama yo kugabagabana ibihugu bya Afurika nk'abagabana ibice by'inka yabazwe ibyo byakorewe mu Budage i Berlin ku murwa mukuru
mu kwa cyenda 1844 kugeza mu kwezi kwa kabiri 1885 nibwo bicaye barangije dore ko bavuga ko turi abantu baba indigene abantu batazi ubwenge abantu non civilize batagira civilisation abantu batagira umuco ngo baje kutwigisha umuco ngo batugabagabana nk'abagabagabana inyama z'inkababaze kitonderwa byakozwe n'abanyaburayi Amerika itarimo n'abanyaburayi babikoze abari babarangaje imbere n'abafaransa abongereza abaportugue abaespanyol ababirigi maze barangije baragenda bakata ibihugu uko babyumva muri uko gukata ibihugu uko babyumva bagenda babicagagura barabigabagabana nyine ntakunde niyo mpamvu ugenda ugasanga bavuga ikinyarwanda Kongo handu kabasanga ibugande handu kabasanga muri Tanzania nawe ugasanga hari kindi gice bavuga ngo ni iki gihugu kiniki nuko nguko bagiye bagabagabana ibihugu bya Afrika nyuma y'intambara ya mbere y'isi mu mwaka w'1919 umwaka w'1919 amanama yaracicikanye mw'abantu b'Imana amanama yaracicikanye none haba menshi niko mu manama yo mu Budagi bumvikanye n'abakoloni bavuze ngo abakoloni n'abamisiyoneri bagende berekere muri Afrika muri zo nama zo mu Budagi mugende mwerekere muri Afrika abamisiyoneri n'abakoloni kandi kindi ni mumanuka mugiyeyo icyo muzakora muzashyireho sisteme imwe izatuma nta ubangamira undi mukorere hamwe kandi kindi muhuze ibyo mukora byose abahetsi yobokamana abamisiyoneri abakoloni abazanye politiki bati ntimuzigere mutandukanya bagomba kumanukana bose bakuzuzanya system ikabimwe bakerekeza hamwe bagatekereza kumwe gahundi kabimwe ariko bamwe bakazana iyobokamana abandi bakazana politiki murumva icyo kintu bamwe baze bahetse iyobokamana abandi bazane politiki ariko mwese intego ari imwe mbega ingorane mbega kaga intego ni imwe kuyoboka mana intego ni imwe politiki nyuma y'intambara ya mbere y'isi yose byagaragaye ko Amerika isa naho nta jambo yari ifite muri bihugu kandi cyari igihugu gikize gifite amafaranga gifite ubukungu ariko nyuma y'intambara ya mbere y'isi yose Amerika yari ikize pe ibihugu by'Iburayi kubera ko byari bimvuye mu ntambara byari bikennye mu rwego rwo hejuru Amerika rero ntiyari ifite ibintu byinshi bikomoka cyane cyane ku buhinzi bigori isukari tabi pamba ibintu byinshi cyane bakubwiye umwimbo wari muri Carolina y'Amajyepfo na Carolina y'Amajyaruguru wakumirwa Uburayi bwo muri icyo gihe bwari bukennye cyane kubera gushegeshwa n'intambara ya mbere y'isi yose nta nubwo bwabashije kubona amafaranga yo kugura ibihagije abaturage babo kandi nta handi byagomba kuva muri Amerika kandi Amerika ntiyari kubitangira ubuntu nuko Amerika nayo yuriso isoko ry'umusaruro wayo ndashaka kugira ngo mwumve neza ngiye kubabwira iyobokamana ricengera uko ryaje n'ibyo ryazanye maze uri n'ubwenge ufite ubwenge ashakishe ngo nakora iki nakwitwara nte nabyifata monte umuekonomiste w'umunyamerika w'umuhanga yagiriye inama abanyaburayi arababwira ati nubwo mudafite amafaranga ariko mubasha kubona zahabu mufite ubutaka bwo bababwiraga ubutaka bafite muri ibi bice bya Afrika hari n'amashyamba ibyo byose bishobora kuba evaluated in terms of money bishobora kubarwa mu buryo bw'amafaranga ubutaka tukabugurana amazahaba kaza nibindi byinshi bikaza ngoko kwa Amerika na yasotasose nyuma y'intambara ya mbere y'isi maze nayo yinjira muri Afrika iherekeje abanyaburayi nibwo noneho uburayi nibwo bwazaga bugaragara ariko inyuma yabwo hihisha abanyamerika bamanukanye noneho amakarita y'ahantu hose hari birombe n'ahantu hose hari amabuye y'agaciro
ndashaka munyumve neza iyobokamana ushize twavuze amasomo menshi uyu munsi araba make ariko muri uko kuba make duse nawo tugenda tugaragaza ubu burayi bwa rebufite ikibazo ntambara ya mbere y'isi yose irarangiye imaze kurangira burayi burakenye amerika niyikize kandi abanyaburayi ntacyo babasha guhaza abaturage babo amerika ibagiriye inama ati mwebwe murakenye ariko mufite zahabu mufite ubutunzi mufite amasambu mufite inuza amabuye y'agaciro mufite amashyamba kubera ko bari bazi ko haraho babifite babibitse mu bihugu bari barigaruriye Amerika yinjiramo icyo nayo irabaherekeza baje bafitiye ubwoba abanyafurika umuntu yakwibaza ngo nizihe mpamvu zatumye bagira ubwoba abanyafurika ntibari bagishukishwa itabi abanyafurika reka da ngo bashukishwe isukari bashukishwe iminyunyu n'iminyenda oya ibyo byari byo mu bihe byashize igihe cy'abacakara bazaga bafatwa n'abanyaburayi batundwa bajyanwa muri Amerika ntabwo cyari cyo gihe abanyafurika bari maze gukanguka bendetse bagaragazaga ikintu cyo kwihagararaho ikindi kintu cya kabiri cyatumaga batinya abanyafurika harimo umubare munini w'abanyafurika bari bazi imbunda kuko bigishijwe kuzikoresha ubwo bajyaga kurwana mu ntambara ya mbere y'isi none baravuga ati turamanuka muri ibyo bihugu by'abirabura cyane cyane na biriya nabyo by'abara mu majyaruguru turahura n'ikibazo gikomeye cyane twitondere kwinjira ya kwacu reba twari duhugiye mu ntambara twabazanye mu ntambara basubiye iwabo kandi benshi bazi imbunda bazi gupanga urugamba bazi n'ibindi ndetse bari bazi kwirwanaho no kurwana no gupanga urugamba ibyo byose bari babizi ngabo abanyafurika impamvu abanyaburayi baza nyuma ya mbere y'isi yose baje babatinya kujya mu burayi kw'abanyafurika bajya kurwana byatumye bamenya agaciro kabimwe mu bintu bari batunze bajyaga baha abanyaburayi bakajyana iwabo noneho baza bikandagiraho ibyo bintu byari ibiki bari bamaze gusobanukirwa no kumenya agaciro k'amabuye y'agaciro zahabu koruta n'ubundi bwoko bw'amabuye y'agaciro bari bamaze kubimenya noneho ntacyo abanyaburayi bari kubabeshya kuko bagiye babonaga bataba abantu ubwo bamaze gusobanukirwa bazakomera ku butaka bwabo bazakomera ku bintu byabo ibyo twagendaga tubasahura uko twabikoraga mbere siko tuzongera kubikora hari ikindi cyatumye abanyaburayi n'abanyamerika batinya kwinjira cyane mu bihugu bya Afurika icyo bise SDN Société des Nations yari ishyize imbere kutavogerwa kw'ibihugu no kubahiriza ubusugire bwabyo iyo Société des Nations yashinzwe ryari yashinzwe igihe hari harangiye intambara y'isi yose baravuga ngo tubi bihugu byose bikwiye kugira ubusugire kandi ntabwo bigomba kuvogerwa kumanuka rero baje basa naho bikandagiraho mu kuza kwabo rero baje bitwaje bibiliya mwakwibaza muti kuki baje bitwaje bibiliya ariho byahise biborohera cyane kuki baje bitwaje bibiliya abakoloni bazanye n'abandi bamisiyoneri baje kwiyoboka mana mukuza rero bitwaje bibiliya baje bayitwaye kuko nta mupaka igira muti nta mupaka igira gute Yesu yaravuze mu butumwa bwiza ati mujye mu mahanga yose kwigisha baremwe bose kandi mubigishe ubutumwa bwiza uzi kubona abantu bahetse za bibiliya ngo baje kwigisha abantu babazaniye iyobokamana n'abashenzi baramye bigirwa mana baba mu kubandwa n'iki ntibazi imana kandi nyuma hihishe umugambo ukomeye cyane wo gusahura kugira ngo bakemure ikibazo cy'ubukungu bwari mu burayi baza bifashishije iyobokamana baje batwaye za bibiliya n'abanyaburayi Amerika bari inyuma bageze ino muri ibi bihugu kintu bakoze bubatse insengero bubaka amashuri bubaka ibitaro baca imihanda Eglise Katolike niyo yatanze abandi bose ikoresha insengero amashuri amahopitale baca imihanda babipfukisha mu maso y'abami babagurira ubutaka maze barangije bikatira ikintu biti bikingi karahava
murumva icyo kintu abaprotestani nabo babaje inyuma y'abagatulika barahasesekaye baza bihuta nabo bari bakeneye nk'ibyo abandi bakeneye kandi bagomba kuza imitwe ari myinshi kugira ngo isohoze gahunda y'inama zabereye mu Budage abambere bikubitiro bahaje abantu z'abongereza abanglikani haza abapresipiteriyeni bavuye muri pays scandinave ya bihugu by'amajyaruguru y'Uburayi haza abaruteriyeni bo mu Budage baje kababwire aba bantuza aba baprotestanti bo dore ko kiriziya gatulika yari yahageze mbere baje basebya kiriziya gatulika n'imihango yayo yose pe kiriziya gatulika rifite ibikingi rifite abayoboke benshi baje baza basebya kiriziya gatulika kugeza ubwo muri uko kubasebya principe amahame yabo yo kugira ngo ubatizwe wagombaga kubanza kwemera ko wanga kiriziya gatulika n'imihango yayo yose umva iryo yobokamana hageze rya kiriziya gatulika ntiryari ryoroshye haje n'irindi naryo risenye rya kiriziya gatulika naryo riza ryanganisha abantu mu nyumvira iryo yobokamana ukuntu ryari rimeze nta kugaragaza ukuri ahubwo babwira ngo niba wanga imihango ya kiriziya gatulika ivi kagera uri mu protestanti nyakuri turakubatiza abangirikani nuko baje bavuga abapresbiteriani nuko baje bavuga abaruteriani nuko baje bavuga maze wajya kubatizwa bakakubanza bakagutoza koko ukabimanikira amaboko ukabyemeza abaprotestanti ndimo kuvuga baje nyuma bagaturika baje bakoresha icyo bita indirect system system indirect iyo system iteye ite rero baregaga itorero ry'i Roma ko nta mudendezo ritanga kandi ko ryataye bibiliya ndashaka ko munyumva nabwe nta n'umuzigama amateka menshi cyane uko baregaga itoro ry'Roma ngo nta mudendezo ritanga ngo abantu ngo bataye bibiliya berekanaga ko abapadiri n'ababikira nta ushobora kubasanga muri bibiliya nta naho bibiliya ibavuga ko biriya bintu bitemewe kandi ibyo bavugaga kwari ukuri barongeraho bati ni gute iri torero aho kugira ngo bajye kwigisha abantu ubutumwa bwiza baza basenga ibyo kiriziya gatulika yigishaga bati iri torero amasengesho risenga nayapanzwe ntabwo ari umuntu yitekereza nayo bamutekereje bayashyiraho icyo kintu kikirego cyari ukuri bati kindi ni gute abaseserodoti bashobora kwicara bakababarira abantu ibyaha kandi ibyo bikorwa n'Imana yonyine maze abantu bati uzi ko ari byo koko batangira kuyoboka amadini ya giprotestanti abantu bakwiriye hirya no hino mu matorero yabo bumvishwa ko bakwiye kwishyira bakizana kandi ko buri muntu uwo ari we wese muri matorero y'abaprotestanti afite uburenganzira bwo kwigisha ijambo ry'Imana ugira ngo saho byapfiriye aho ngaho niho byapfiriye bati buri muntu wese afite uburenganzira bwo kwigisha ijambo ry'Imana nuko abaprotestanti baje nuko baje banyira ubwite abo mu bihugu ubwo ndi kuvuga abo bene igihugu bagakusanya amaturo akoherezwa mu Burayi maze akajya gukemura ibibazo by'ubukungu bari bafite politique de diviser pour régner divide and rule gucama abantu bice kugira ngo ubone uburyo wabayobora uraza wumvikanisha ibya kiriziya gatulika ko atari byiza kugira ngo ubone uburyo ubuyobora abayoboke kandi barakuyoboka koko ati babamujije umudendezo twe tuje kubaho bunzajya mwigishiriza ijambo ry'Imana sibwa ababingwa bigendeye kubera uwo mudendezo batanze bakajya bakora ibyo bakoze bakabyohereza bikajya gukemura ubukungu bw'abanyaburayi bikajya gukemura ibibazo by'abanyaburayi by'ubukungu bari bafite amatura koherezwa mu Burayi akajya gukemura ibibazo by'ubukungu bari bifitiye mbega iyobokamana mu gihe bakoreshaga system indirect itoro ry'Iroma ryo ryakoreshaga direct system cyangwa se system direct abamisiyoneri nibo bagomba kwibera kuri tere umusaruro nibo bawukusanya muzasoma igitabo cy'abakatolike ukwemera kw'abakristo page ya 60 harabyerekana neza buriya rero kamabwiza ukuri
na Matayo na Luka bose bazari intumwa za Yesu ayo matorero yose namwe misiyo yaje ari imwe none sigira ngo muri systeme direct iyi systeme iri direct yaba missionnaire baje baturutse Roma bo bagomba kubyikorera ibyo byajyanaga nuko nta kintu na kimwe kigomba gukorwa kitaturutse Roma si byo se he umuntu umusaseredoti cyangwa se umupadiri azi yadukize yigisha ibye uko abyumva arebe ngo baramushahura cyane imisa yasomewe ikabwaye n'isomerwa mu ruhanga gasomerwa inyanza n'isomerwa ibutare n'isomerwa muri Amerika niyo yasomewe amasomo namwe kirazira kurenza kirazira gushyiraho ibindi ugomba gukora ibyateguwe mugomba gukora kuri systeme ngiyo systeme direct aba protestant baje basenya ariko bose umugambi ari umwe ero muri yo systeme za kintu cyatangaje amazahabu diama cobalt nickel coltan wolfram ibyo byose byatundwaga bijyanwa mu burayi are umwarimu umwe muri kaminuza yigeze kutubwira aratubwira ati niba nino muri biriya bihugu bya Afrika y'Iburengerazuba ati wabaye ibibazo bikomeye cyane ati baje basangana ubujiji budasanzwe abanyafrika bamaze kubasangana ubujiji budasanzwe nabo bababwira ibidasanzwe ati babumvishaga ko ibintu bazajya bakura mu butaka bishashagirana ubwo namazahabu ni diama uko babaga babicukuye birimo amadayimoni bakwiye kujya baza bakabitura abasaseredoti n'abapasitori kugira ngo basenge bakuremo uwo muvumo bagatunda amabuye y'agaciro bakayashyiraho direct agahita yoherezwa mu burayi reka mabwire cyakora aya mabandi yarakoze hari icyo nyashimira aya mabandi yarakoze kutuzanira bibiliya no kutwigisha gusoma no kwandika n'icyo bamaze nta kindi kubwo ibyo rero shaka ko munyumva neza bisigariye umuntu uteza amatwi kwishakira agakiza k'ubugingo bwe utarebye ku kintu biti dini utarebye ku kintu biti torero ujya kuvuka ntiwari uri kumwe naryo ntiwari unaririmo cyangwa nushaka kuba wararivukiyemo twabonye ko buri muntu wese yavuye kure kugira ngo abeho ni umugambi ukomeye cyane w'Imana kuko hari ik'Imana imushakaho Bibiliya tubwira ngo ntabwo muri abanyungo mwigenge dore mpagaze ku rugi ndakomanga umuntu niyumva ijwi ryanjye nzinjirwe dusangire ni mushaka witeka bigishoboka kwabonwa kandi mumwambaza kiri bugufi ikongeraho ngo mwese barushe n'abaremerewe ni musange ndabaruhura uko nuguhamagara kw'Imana ndetse akongera muri yesango ese kuba ko kwiteka kwaraheze ku buryo kudashobora gukiza nugutwikwe ko ntabwo basha kumva ngo ibyaha byanyu nibyo bibi bituma witeka twima matwi ibyaha byacu nibyo bituma tujya kure y'Imana Imana iradushaka kuko dufiteho umugambi niyo yaturebye kandi tureme dukunda kubwibyo irifuza kandi irashaka ko twakira muri uko gukira kwacu no muri uko gukizwa kwacu niwo mugambi w'icyayizanye niwo mugambi w'icyamanuye Yesu niwo mugambi w'icyamuvanye mw'Ijuru aza mw'isi yambara umubiri nk'uw'abantu akubitwa n'abanyabyaha agirirwa n'abarashengurwa icyo gihe cyose niyo nzira yose kwari kugira ngo atubone kubwibyo rero muntu ushaka gukira hari ikintu kimwe nagusaba maze imisi ndeba amahame y'amatorero kiriziya gatolika ifite amahame yayo badivatiste bose bakarindwa amahame yabo protestana amahame yabo babanglikane adahuje na ya DPR adahuje na ya restoration adahuje na ya assemblée de dieu aya gosheni aya zo amatorero yose agiye afite amahame agiye ayagenga kareho mbabwire bayoboke bamadini mu nteza amatwi
nimuramuka mutishakiye agakiza k'imitima yanyu n'akazi kanyu mujye munatangazwa n'uko bibiliya ari imwe abayituzaniye barakoze buriya bari bayizanye gusa kugira ngo baye abanyafurika turebe ko natwe twazakira bo bari bishakiraga ubukungu bari bafite indi misiyo bari bahishe icyo kuvuga ngo gukira ku mitima y'abantu reka data he narimbabwiye na madini yarakoze kutugira abayoboke ariko ari amabandi yazanye iyobokamana aherekejwe n'abanyapolitike nabo barakoze kutuzanira bibiliya no kutwigisha gusoma no kwandika nta by'Imana bigishije nabo basize nuko kuko imyitwarire ya bene gihugu nyuma na mbere gato cyane ya za independence byerekanye ko abantu babaye nyamaswa abantu kuri bene wabo cyo mukimenye iyobokamana icyo biti byanditswe byera kubitunga no kuba ari ibyawe no kuguhindura ni kimwe no kubigira nk'umutako ni ikindi nta by'Imana bigishije abamisiyoneri ntabyo kuko bari bafite ikindi bari bagamije nabo basize nabo nuko kuko imyitwarire ya bene gihugu nkuko nari mbivuze nyuma na mbere ya independence byerekanye ko abantu baba inyamaswa abantu kandi baba inyamaswa abantu kuri bene wabo genda mwiga amateka ya muvuma za independence murebe umubare w'abapfuye na nyuma yaho murebe umubare w'abapfuye na bugingo n'uyu munsi rukigeretse ibyo byerekanye ngo ryayobokamana ntambaraga ryagize kubera iki habuze abantu bari cengera ngo baryigishe abantu maze ijambo ry'Imana ryigishwe ukoriri kubw'ibyo tujye mu rwa kabiri rwa Petero igice cya 3:17 nuko rero bakundwa ubwo muburiwe hakikare mwirinde mutayobywa n'uburiganya bw'abanyabyaha mukareka gushikama kwanyu ahubwo mukure mu buntu bw'Imana no kumenya Yesu Kristo umwami wacu n'umukiza wacu icyubahiro kibike none n'iteka ryose amen kadukure tumenye ubwenge katuzamuke twige bibiliya tumenye ibyayo tuve inyuma y'abantu tureke kuba abayoboke b'amadini ahubwo tube abayoboke ba bibiliya nidukora dutyo tuzakira twumvise uko bibiliya tugezeho abayituzaniye baje babeshya ngo baje kwigisha bibiliya kumbe bafite indi misi ikomeye cyane yo kwishakira kuzahura ubukungu bw'ikibazo cyari mu Burayi kandi babigezeho kubw'ibyo rero bibiliya tubwiye ngo mwirinde mutayobywa n'uburiganya bw'abanyabyaha mukareka gushikama kwanyu ahubwo mukure mu buntu bw'Imana no kumenya Yesu Kristo ngiki cy'Imana ishaka dukurire mu buntu bw'Imana no kumenya Yesu Kristo kumenya Yesu Kristo umwami n'umukiza ngiki cy'Imana ishaka ndashima Yesu babarira ibyaha niwe barimo kutubwira ndashima Yesu babarira ibyaha ndagaya cyane abishyira mu mwanya wa Yesu bakajya kubabarira ibyaha nta burenganzira bafite urajya kubabarira ibyaha abantu niba baragukoshereje bababarire ariko niba bataragukoshereje kuki wicara ugatega amatwi ukumva iby'abanyabyaha bakubwira ngo twakoze ibyo ni bya bindi abamisiyoneri bazanye ya sisteme yo kuneka ngo bamenye ibiri mu bantu na nubira cyagenderwaho ubujiji bwariho mu myaka ishize na n'uyu munsi nibwo bugihari ariko ndashima Yesu babarira ibyaha wigeze ufata igihe cyo kwicisha bugufi imbere ye kubw'ingorane wamuteje nanjye namuteje acirwa mu maso akubitwa inshyimbo acirwa w'imyenda aterwa imisumari acumitwa icumu ryo mu rubavu amanikwa nk'ikivume wigeze umusaba ngo mana rondora umutima wanjye mana
nyibutsa nyagasani, sobanurira nyereka ibyo nakoze, hishura ibiri mu bwigobe ko gw'umutima wanjye byose, maze ngo aguhishurire ibyaha wakoze, bityo ubona aho uhera umusaba imbabazi. Wigeze usaba utyo itorero urimo ryigeze rikohereza imbere y'Imana gutyo? Bayoboke b'amatorero, mwigeze mubwirwa ibyo bintu? Bayobozi muyobora amatorero, mwigeze mwerekeza abantu ku Mana cyangwa mubiyerekezaho? Yesu yarashorewe, Yesu yarakubiswe, Yesu yagiriwe nabi, arashaka abantu ngo biyunge nawe, kuko bose bafite uruhare mu rupfu rwe, kuko bose bafite uruhare mu byamubayeho, kuko bose bamuhemukiye, kuko bose Imana ibakeneye. Wigeze wowe uyobora ikanisa, wowe uyobora itorero, wohereza abantu ku Mana ngo nimugende, hari ikibazo kiri hagati yanyu n'Imana, mugende mugikemure? Ndayinama abantu negera ku musozo w'ikigisho. Kuba uw'idini ni kimwe, no kuba uw'Imana ni ikindi. Wowe unyumva, kuba umuyoboka w'idini ni ikintu kimwe, no kuba umuntu w'Imana ni ikindi. Ndagusaba ngo va muri ayo manjwe y'ibihimbano by'abantu, wiyegerere uwakuremye, umusabe kukwibutsa ibyo wakoze bibi, maze mwiyunge, kuko iyo ariyo nzira y'amahoro, kandi nutayikora nta kundi. Iyo niyo nzira y'amahoro. Nta mahoro y'abanyabyaha, niko Uwiteka avuga. Ikiranure na Yesu, aguhe no kwikiranura n'abohemukiye. Kandi imbaraga ikora ibyo ituruka ku musaraba. Kwibaza no gutekereza cyane ibyabere kuri uriya musaraba, kubitindaho ku gitambo gikomeye cyane cyatambiwe abanyabyaha, ibyo ni byo byonyine bidohora umutima w'umunyabyaha, ikibazo yari afitanye n'Imana kigakemuka. Izo ni inama za mbere ntanze ku muyoboka uwo ari we wese w'idini unyumva, kugira ngo akemure urwo rubanza ruri hagati ye n'Imana. Ndasaba rero buri muntu uwo ari we wese ngo icyo kintu akiteho, akigire icy'ingenzi. Ku bantu namwe rero mufite ibyiringiro by'umurimo ukomeye cyane Imana yakoze mu mitima yanyu, namwe hari ikintu mukwiye gukora. Mwigamute, nimusuzume imyigire yanyu mu byanditswe byera, mwige, mujambure, musobanukirwe. Mu kwiga ibyanditswe byera habamo imbaraga, dore ko ijambo ry'Imana ry'ubwaryo, Yesu yavuze ngo amagambo mabwira niyo mwuka kandi nibwo bugingo, muri Yohana igice cya 6. Namwe muzamenya ukuri kandi uko kuri ko kuzaba batura. Byanditswe byera byose byahometswe n'Imana bigira umumaro wo kwigisha umuntu, kumwemeza ibyaha bye, kumuhanurira gukiranuka, kugira ngo umuntu w'Imana abe ashyitse afite ibimukwiriye byose. Umva akamaro k'ibyanditswe byera. Niba mushaka kurerwa no gukura igihe cyose mwamaze kuvuka, nimwibuganizemo ibyanditswe byera, maze imbaraga y'Imana igwire muri mwebwe. Iyo niyo nkingi ya mbere yubakirwaho n'abantu biyunze n'Imana. Kwiga ibyanditswe byera kandi bikigwa umuntu atabivanguye. Hari igice cy'ubuhanuzi, ari byo gutsindijwa, ari by'amateka, ari by'amategeko, ukajya wiga ukamenya ingingo ku yindi, ugasobanukirwa n'ukuri kw'ibyanditswe byera. Icyo ni kimwe mu byo mugomba kugira inyubako kunuza ku inyubako mugomba inyubako yanyu igomba gushingiraho, n'inkingi y'inyubako yanyu. Ikindi cya kabiri, muri abanyamasengesho ko hari impamvu nyinshi cyane zigomba gutuma musenga. Mwaba muri abanyamasengesho, nyamuneka nimuhugukire umuhango mwiza wo gusenga. Abo mu bana ntibazinzira. Aho wigishiriza rimwe na rimwe barakurwanya, amatsinda we hanze barayasenya. Ibibazo nawe ubwawe ufite, ingora nawe zikugarije, hari ibyo wiga ntiwumve, ibyo nawe byakagombye kukutuma ubu umuntu uriho uri umunyamasengesho. Indi nkingi ya gatatu igomba kubakirwaho n'ubwo bwoko bw'Imana, mukora umurimo. Niba mukora, abantu barihana bakabarirwa ibyaha byabo, cyangwa namwe mukora umurimo nk'uw'abamisiyoneri wo gupakira amadini. Suzuma niba wigisha ngo murakora amavuna, ngo murakora ibiterane, ngo murakora iki, n'abantu batanga ubuhamya bw'uko biyunze n'Imana, baho ngaho kuri zo mpimbi wirirwaho, ceceka, saba bakwigisha, nawe urindindagire nk'abandi. Ugomba kwigisha kandi ugakora ibigira umumaro. Ikindi kandi mbabwire, niba nta buhamya buhari, murapfuye. Uri umukozi w'idini kugira ngo kurutaho kuba umukozi w'Imana. Indi nkingi igomba kubakirwaho n'abantu biyunze n'Imana,
hari ubwo wegereye akuremye ukayibaza uko uhagaze none ko ari cyo bita kwezwa kuko kwezwa ariko gutanga kunesha hari ubwo ujye wibaza ngo ese ko mberukana nawe niyunga nawe muri iyi minsi mpagaze nte niga ntibyanditswe ndi umunyamasengesho mu we buryo ko wampaye inshingano zo kugukorera nkora nte hari ubwo ujye imbere y'Imana ukavugura amasezerano wagiranye n'Imana kuko ari cyo cy'ingenzi ikindi cya gatanu muri uru rugendo nta wigira reka mbe babwire ugomba kujya wegeraho ubwoko bw'Imana bwatambutse muri iyi nzira bugeze imbere yawe cyangwa se musana w'umukuri muri kuri revimwe kuko twese nabwo tunganya iby'umwuka mukegerana mukiga mukungurana mukareba icyo mwakora ikindi cya gatandatu mugomba kumvira umwuka w'Imana ibyo nibikorwa bana umuneza amatwi murahirwa Imana idufashe kandi iduhire tugirire isha nihirwe imbere yayo ubwo bakamana ryavuye kure rikaza rikatugeraho ntibaduhishurire neza icyo rije rihatse ahubwo yishye inyuma kwishakira ibintu reka twebwe dushaka ahubwo icyakiza ubugingo bwacu Imana biduhera ubuntu mu izina rya Yesu reka dusenge Mana urakoze cyane turagushimye uri umukozi w'umuhanga kuko ububasha n'ubushobozi n'imbaraga biba mu biganza byawe utwigice kujya mu yoboka Mana nyakuri rihindura uturinde kuba abayoboka b'amadini kuko nicyo cisha abantu b'iki gihe ahubwo duhe kuba abayoboka bawe n'aba Bibiliya mu izina rya Yesu amen Hari igihe kizagera Umwami Yesu agarutse kutujyana iyo mw'Ijuru akiri muzima n'abanjye